Harya Tuva tureba ahantu. Ibi bizu wagira ngo babishyizemo ifumbire. Turaje, turaje. Murangishe neza tutayoba, kuko ahangaha turi kuruka. Turabona ahantu hari ariko ni hariya, ni hariya. Wabibonye? Reka ongera umubaze neza. Ndikubwira none murambikubwira. Ariko neza. Murambikubwira wowe munsi hano se ubu naho. Reka turebe ni kwa chéri wawe ugendera. Rusi tu. Oya do. Chéri wakinguye. Muraho yemwe. Tugende, tugende, barakuvuga. Ariko Tugende. se i Kigali ntabwo bajya babasha kuvugara? Kigali tugende ariko wowe. Aha. Se kandi murambikubwira buri gihe. None se ubundi baramuka badufashe nk'abajura? Ibi ni ibiki? Bavuze ko Kigali ari ukugenda wikandagira. Do ibi ni ibiki se? Ariko Mpaye nka za mbuturi. Yewe. Ko ndeba bazihinduriye isura. Tugende, tugende ujye Yewe. kumureba sinzi. Tugende ariko ubu uragira ngo dusange Iki noneho ni igiki? Se narakubwiye ntugakore ku bintu by'abandi uko wiboneye. Tugende kandi wowe iki nibyo mba nkubwira, tugende. Ariko Oya. Umva, reka mbanze numve. Oya, ariko aha ni i Kigali. Oya, hano ni i Kigali. Hano ni i Kigali ubu. Ariko ujya umenya ko nkuruta. None se uba uri mu biki? Ujya umenya ko nkuruta. Jya kureba akabudensiya. Yewe, muraho. Se uri mu biki? Tugende tujye kwicara. Muraho yemwe. Dore intebe, dore intebe. Uricara ahantu baguteguriye. None se ko naba Nta n'ubwo wanza no kugira no gusuhuza. Aha ni i Kigali. Ariko rero nyabyenda ko nkuzi kandi narakubwiye no guhera kera kose ngo uzankoza Ujya uzankoza ishyano. Tugende twicare. Uzankoza ishyano. Tugende twicare. None se wowe Watujije, watujije. Hano twageze mu mujyi, ariko aravuga ngo mu mujyi ni iwabo w'abasirimu. Kandi njya mbikubwira Ubwo nyine. twagize Waba ibirori. abasirimu se bagenda bavuga nk'abasaba inzoga. Nibyo nkubwira. Si ubonye biriya bintu biri hariya? Buriya se baduha? Twihute ahubwo. Ariko ubanza ari ahangaha. Ntaha. Uteretse. Aho uza gutereka ngenda guherekeza ese wumve ngaho. Reka tubaze abana bahari. Kambe ngusize, kambe niyicariye. Muraho yemwe. Turaha. Ibise nuwahe? Wese ko wahageze. Bari beza. Iki kintu Uyu kiza se ni uwahe? gutuma ni icyawe do. Bari beza. Uyu ni uwahesi? Irebe, reba icyo kinyusi wambaye. Ese ahubwo winjiye hano gute? Winjiye hano gute? Nyine bo Zamu. Banza. Zamu, zamu nawe ntawe uhari. Mwabanje Ibi ni mukareka ibiki? Hindukira tukabanza turebe. tukumvikana. Hindukira tukurebe. Twumvikana iki? Umuntu aheruka koga. Yesu we. Irebe. Zamu. Reba ukuntu kameze, reba ubu. Zamu nawe ndabona akazi kamunaniye, chéri. Ntusuzugure umuhungu. Akazi karamunaniye. Umuhungu wanjye uko ngenda nakwereka. Wasinze? Gira uko Nakwereka. ngenda se turamuzi? Nakwereka. Gira uko ngenda turamuzi? Jewe ndashaka kukubaza. Umbaza iki? Tuvuye Umbaza iki? Urabona nsa nkawe? Urabona ameze tuvuye mu nkawe? murenge Mbabarira, vangaha toka. Zamu ugisavuye hehe ubundi? Ariko uru rugo basigaye baruvogera. Umva aho rurenga nawe ugenda rurenga. Toka. Uje gukora iki? Narinje kureba umukire. Tukirukankana. Uje gukora iki? Cyahamana. Uje gukora iki? Uravugira inyuma y'umuryango, ntabwo tujya tu, ntabwo wemerewe kwinjira hano. Sohoka. Mwari muzi ko uru rugo se baruvogera uko babonye? Sohoka, nta soni. Vugira iriya hirya. Nese nk'uyu yaraturutse. Vugira aho ngaho. Reba uko atambika ikirenge sha, reba. Ni uwahehe? Hariya akarwaye. Ni uwahehe? Ako esi uriya muntu twirukanye nabi, uriya musinzi w'umuturage ntazi aho aturutse. Ese buri muntu wasinze ni igihe kintu kizima yakubwira ukacyumva? Wasanga nyamara hari ibintu yari atuzaniye. Okay, reka cyangwa ari amakuru. Reka tumuhamagare, wasanga wa mugani ntiwamenya, cyangwa wasanga yaje no kudusindiraho. Reka duhamagare Zamu amubwira ati, Zamu! Zamu, bwira uwo muntu aze hano. Zana wa musinzi. Waje rero. Naje, nari mbitabye. Waje rero, ubwo uraje n'uruti. Reka ari kureba nk'abakarani. Ariko rwose uru rugo mwarugize insuzugurwa pe. Bari beza, mwaretse nkababwira icyangenzaga hamwe na mugenzi. Utuzi hehe se? Utuzi hehe? Rero nturutse mu murenge wa Twarejeje. Aha hantu nahabonye umugeni. Nayo nari ngiye kugira. Yewe Mana we! Ubu se hano twese ari nde wakwemera? Kubona ntamuzi we, hari ahantu umuzi. Ariko si uzi ko uyu muntu mwibutse, nigeze kujyayo ngiye guhemba abantu. Uyu muntu yari umukarani, ndamubwira ngo nantwaze. Cyameze nk'abakarani. Nk'uko Ndamubwira ngo nantwaze. Kuki utaje umbwira yuko ariho tuziranye? Ubu koko urabyibagiwe n'uburyo. Ikibazo cyawe uje uzana iby'abageni, urabona ari nde wakwemera? Ariko nawe uri hasi. Ese reka nkubaze. Umuntu nk'uyu ni gute aza ngo aje kukureba? Kuba yarantwaje bise biguhereza titire yuko hano hari umugeni wawe? Muri twese urabona ari nde Uzi wakwemera? ikintu cyabaye kuri Kamenyero? Kamenyero yenze nyina. Kandi abakobwa bahari. Ninde? Wibimbaza we, fata ko. Kamenyero yenze nyina, abakobwa bahari. Kamenyero rero niko bwatumye nkunaga hanze y'igipangu. Ugiye he? Ako reka tumuhe karere. Katumwakire nakumva. Ubu koko urebye ni Ni karibu. Ko tuvuga ngo tugiye kuguha karibu se ugatangira kwirata Ni karibu. Tugusubizeyo. Ndabashimiye. Si reka tumuhe karibu, ni karibu. Ndabashimiye. Ngwino. Ubuzima bwagukumbuza byiza nakoze rukangaye nasanze biracyari. Bikira. Ngeze ko najya ninya abantu. Uriya muhungu uriya ntari kundunguruka. Ntabwo ko. Ariko ntacyo, ariko ntabwo nakubwiye ngo ni ubu. Ntacyo uzi uri kureba. None njye narebye. Ariko noneho ibi bintu bimeze nk'imigezi. Yawe. Ibintu noneho batuzaniye bano bakobwa, ariko sha bari banyishe. Ariko uri umurwayi wowe. Bari banyishe sha. Wowe uri umurwayi. Keza. Umuntu Ariko muzima arishobora Biraho. kujya kureba abakobwa bazima. Ese ariko ngo wari umukarani? Iyo umbwira ko wari umukarani ntabwo nari kuzanganya ngo bishoboke. Mukarani. Ngaho izo ni ingaruka z'iki? Z'igikoma kidahiye. Mbikubwira. Ibi bintu rero nsanzwe ninywera inuza biriya bintu akagwa. Kaya. Akagwa. Si cya gikoma kabudensi yagutekera? Ceceka sha, uriya mwari utamwe ataza kunyumva. Ko wari Nimba wari umusize mu cyaro uje nimba kureba aba ngaba. twarahuye se tugateretanaho Wari rimwe umusize koko. mu cyaro uje kureba. Aha sha, wari ubonye ibintu bari bankoreye. Ehe, keretse iyo Wari ubonye gufata ibintu bari bankoreye. Iyo gufata akagu Sha wa muhungu. Akagucurika wa none muhungu ari we kwishima. wazajya ureka ko agahwa kari kuwundi gahandurika sha. Ariko urakoze kungura agafanta cyangwa watubibye. Nawe uri igisambo. Aha. Ntabwo njya nkwizera. Ahora ni iki? Ntabwo njya nkwizera, wabona uri igisambo. Reka mu kanya nibaza ndumva icyo ubabwira nicecekeye. Izo ni ingaruka zo kunywa igikoma kidahiye. Urwo mbonye nzaririmba urwo mbonye. Rubonye hehe se urwo ubonye? Umujyi wa Kigali ubundi ni agatangawe, ibintu by'ibizu wagira ngo baba barafumbiye biba byarazamutse None se mu butaka. Wabonaga aha ngaha ari twarejeje? Ariko rwose abantu urifashe uje i Kigali uje n'amaguru ugenda ubuse barabizi ko waje n'amaguru. Dore icongo reka sina cyakora ufite agacongo keza. Urayibona nawe urayibona. Bitanukira mbabarira. Jyana mva imbere bitaza kunukira. Ariko se Oya. Mani turi inshuti ariko nakubahuka. Ni ukuri kw'Imana. Ubira bintu ariko wirengagije imvune nakoze. Yego sheri kabudensiya. Yazanye n'igikoto kinuka. Oya uyu nguyu mwihorere ni wa muhungu ugize, ni wa muhungu ahora n'icyo cya gikoma cyapfubye cyamugarutse sha. Ko twahageze tukabona ibintu bimeze nk'ibizu bagize bafumbiye. Bamaye kabudensiya nkamusuhuza. Reka nguhe munywanyi wanjye Nyabyenda akuvugisha. Yego kabudensi. Yebaba we uzi ibyabereye i Kigali. Naravuze ko ntazagira umunwa ariko n'ubu ngubu ntabwo ndi bugende ndakubwira dukeya ariko ntugire icyo uzavuga. Dore ngo uri mu benshi arajya kureba ng'abazungu ngo dore ngo baramukubita. Sinzi impamvu uzabibona. Umva se ndakuvugisha mu kanya. Genda niba nanjye nzagura telefone. Atari umunwa wawe. Ntabwo ari kabudensiya mwapanze akayikugurira. Kabudensiya ntabwo mwapanze akakugurira. Nitugera muri cya giseme ndagutamo. Urantamo none ntabwo nese ubundi nzanyinazanye nawe ko naje nyoboze n'ubundi ko wantaye uje kureba. Ntabwo nkwizeye. Ntabwo manyura. Oya ntabwo manyura. Uribuka itike yuko ari njye wayiguhaye. Muvandi. Itike ntabwo twarejeje n'amaguru iminsi ibiri. Ubu inkweto yanjye yabaye gutya ari uko inkweto yagiye kunuka kuriya yanukaga gake. Nzakurogesha. Nese kuba twabaye kari wundi bararara hano. Kuri Fantasy Kigali. Yewe twaje kwisubira. Naje aha ngaha. Twaje kwisubira nyine. Byari byagenze bite? Twaje kwisubira nega ntabwo twari twabamenye. Byari byagenze bite? Ntabwo twari twabamenye. Niyo mpamvu rero twisubiriye. Ese uyu muntu do ari kunywa nka ngo. Oya ntabwo basangiza ikirahure kimwe. Ni ukuvuga ngo uyu muntu mwamutekeye agakoma wenda kubwo kari gahiye yari kukanywa. Ubwo rero fanta mwamuhaye ukuntu imeze iri kumururira yamenyereye igikoma gipfubye. Nihangane. Noneho sinabikubwiye nk'uyu muhungu. Uri umuturage cyane uri no kubigaragaza pe basi wakihangana. Mu mwako gafanta vuba twabakiriye mwitahire. Ariko afite umusheri mu cyaro. Afite umusheri mu cyaro. Ntabwo yangendesheje kuva n'amaguru hose. Nza nirukanka ariko ndebera ibyo ankoreye. Mukanywe vuba mutahe amasaha yagiye kandi tugiye kugenda. Kandi twabubashye twabakiriye. Ibi bintu ariko ndumva bitarimo kugendana neza. Iki ntabwo ari igikoma. Wagireka kuba umuturage bigeze aho ngaho. Ninjye wamwikururiye muha akazi. Ntangiye kwicuza impamvu naguhaye akazi. Muse si agakombe. Akagobore. Agiye kubwira ko ari cya gikombe. Ni icupa n'ubundi cyari cyacu twaje. Bakubone narakubwiye. Bakubone. Ariko uziko mugenzi wawe kurusha ubusirimu. Mbivuga bakubone. Biramunize nukuri wanyweye gahoro. Kano karapfa. Urabizi. Nimunywe vuba. Nimuhaguruke ahubwo. Muhaguruke mugende. Muhaguruke mugende. Muhaguruke mugende. Ntabwo wanasaba imbabazi. Muhaguruke mugende. Ayimara iki? Twabakire nimugende. Ubugwaneza bwo turabubagiriye. Wasabye n'imbabazi. Si iki natahe. Ikinyusi cyo kire. Cya kinyusi kindi. Kinuka gute? Kinuka gute? Mugende. Kuba twarahuriye mu muhanda ntabwo bivuga yuko mwatumenyera gutyo. Murakoze mugende. Basi reka. Oya nimugende. Ni narabikubwiye ushaka ko bagukubita. Urukweto rwanjye mfata ruraruna. Man, ntago Nimugende. Genda man, ako ntuzabyongere. Mutubabarire rwose, ntabwo ibintu bizongera. Nimugende. Se umuntu asinda fanta. Cyambere nuko mpaza sha. Wamwumvishe rero yaraje guhaga twagiye. Nimugende. Tugende ariko ntabwo ntabwo biriya bintu ntabwo watwarejeje njye nywera bitanu. Ko utari wabonye we kuyigurira. Wi.